Impamvu data adahari hano ntibababwira uko ameze nabi. Ameze nabi tenda n'amasengesho yanyu. Hanyuma rero kaba nasabaga ngo aba nibo basaza ba burari hehe nubwo utari buvuge ariko baturebe n'abakobwa nimuze gake bashiki bacu abantu nubwo mutapfeka abasirene kuko ntabwo dushaka gutindira abantu nkuko mbabwiye ba data nabaga barabaga icyenda mu nda ya sebabo abakobwa bariya bose bo mureba ni bashiki bacu uwo mutwaye turashima imana kubwarakeye turashima imana yuko mwadukunze twe ntabwo twakwishakira bashiki bacu mwibare kuza kudushakira bashiki bacu ndashima imana kubwa Jackson Morozi wibembera aba bantu kuko niwe utuzi cyane akabibembera akatubwira abariho none akaba atwaye rakeye njyewe ntabwo ndibuvuge byinshi igihe ndashima ba data bacu ndashima cyane na ba sogokuru ba hamu na ba baba mwese ndabashima cyane mwibare cyane gufatanya twebwe hano ikintu tuzi ni uko turi umuntu ahangaha kirakomeye kuturobanura nanone niba hari abasinzi abasindasinda cyane nujya gusinda hano uratomera hano turafatanya icyo twagisanganye ba sogokuru none rero ndababwiye njyewe ntabwo ndi mu byo kubesha rakeri nka cyangwa umugabo we nanga ubu none ahafite nashimaga imana kubw'icyo imana rakeri imana guheza urashaka kubwira sobanura neza avuga ngo turakombera nibyo kuvuga ngo kandi ibyo ngibyo ntabwo dukanga keretse utanyoye gusinda si kugira ngo umuntu abitegura bizira aho bishakiye nanjye nasima ahangaha buzuberi ndabandi amazina none wataho Emmanuel iyo wita umugohera iyo rye na ntatengazi nasima ahangaha buzuberi utwebembera katireta katisitiya nakusimira aho ahanga cyo rye na ugumva amani kagumanya imizo n'imigoro yanyu nigeri tukubasa kwanjye tubonge bonge kugahanga nta kitekateka cyo izere na munyanya zari aha na mawe uzira abandi bashataranga ya tuyebe mbaya teta turi aha ranga simbo kubareta n'inyembanda zaha mbeja bangura diri jari uwe bari kutukuri iye na nyarwanda zi nzaro kuvugira uwe bari kutukunda kandi ukatukunda cyane cyane bibare imana ubuzima inoze ni nakuruvuga uyu munsi imana bibare inshuti yanjye kandi turavugana bibare buranse bibare rwamujeja nawe mubonye aha ngaha bibare kuza tukamara abakobwa imbeho mu mabega ni nakuruvuga uyu munsi yoge na ubwo rwanatwunda na kwa inkwe wanga kuza kuyagira ubu Maradona niwo mva inkwe kandi uzi ubwo zishyitseyo ebyiri ariko ubu mfite iyuye ku bukwe rwanatwunda nawe watanze ubu yarabyanditse ninde wenda kuvuga zamura ku ijwi w'akana we ok ibyo birahagije rata byinshi by'iki wari wabona ndabona ko ari Rwamagingo umwana wa Rwamagingo mutoya ni umwega cyane muri twa bana muzi ko abashamba umwega mukuru ndakomoka kwa Rutunga rake ni mushiki wanjye ndamukunda cyane ariko mfite mushiki wanjye nkunda cyane ajya nsaba ni Sharon nyihanganeho gake naza gushaka inka nyiguhemaza imana y'Imana God kwihanganira Imana ishimwe ndashima imana kubw'uyu munsi maze umva katwumvikane rero hari ibintu ngiye kugusaba ugerageze niba ururireho hose abantu bashyingira batarizi munsi kishyira ndashima imana kubw'uyu munsi naravuga byinshi amazina ni Maradona Kiyari ijye mfura ya Kiyari na Jyogina ijye mwana mukuru muri uru rugo ndashima imana kubw'uyu munsi ubu ni ubukwe bwacu dushyingira bwa kabiri ndashima imana ibikora byose igakora imirimo ndashima abantu ndabashima abantu bakoze imirimo ndabashima abantu batahiye ubukwe ndabashima abantu batwerereye ndabashima aba bantu bose niko baduhaye isene ukuye hava ko ngira ngo ariko abandi baduhaye isene zimwe nkazishyira mu nshaho nkazimashyira nabyo kambivuge
nazimajya nanye ngazikoresha ibyanjye ariko abantu bose niko baduhaye sene ariko zirimo mu gitabo uzajya ubireba ndashima bashuti banjye ndabashima nari nababaye mwagumye mburi imodoka ndababara nkorigishoboka muraza hari umwana wa Justin kwiriba mutera isimu agaruka ndababara ndashima Rakeri hakiri amweziho ndi nyuma yawe se Rakeri ndagushima akubona ndagushimiye kukira umwana ntacyo urakora ariko nenda kubwira ikintu kimwe ba masenge baraha nta muntu urava mu nzu utazagaruka uzagaruka ntibateranye nk'abantu njye nabanezerewe cyane njye ntabwo nari mbazi naje muri urugo narurimo ariko nabanezerewe nabakunze mwibane no kuza muri simati abantu bamwezi imana ibahe umugisha uriya musaza nagushimye wibare kwibembera umugabo ukamuzana mu rugo rwa data ubwo kimenyesha uradukunda imana iguhe umugisha imana ibahereze umugisha imana ishimwe ibyanjye ko nk'abaguhaye nawe utanga umwana nari nibagiwe n'iby'umuzinda muramu wanjye ntago inka ntibihe Rakeri vayo ariko se vayo nguhereze inka kandi bagutse mu kigali sinaba guhereza inka nawe nkwaye inka gutu uramwituye nani sitopu tiyo gutu oke hanyuma speech ndasa nk'uhembera njye kwakira umwe mu bakwe bakagira ingamwe muragira ngo ntabwo twihuse bose abaso wanyu kanihiri runaga nyakana ndabazi uko muvukana kandi nanjye turavukana ndagushimira keyari bibare kutwakira neza bibare kutaturushya bibare gutandukana gahe cyane turavukana ngomba kuvuga ukuri sinjya menya gutera ibiraka nta nubwo mbizi kandi navuga ukuri ahirwa ndagushima kutavuna kutarushya keyari uriya wambajije keyari ndamukubwira none warabibonye mwibare n'imana niyibare guhuza mugafatanye mugahuza mugashyikiriza icyo imana yateka tete mwibare ubundi abatutsi hari ibintu bijya barushya inda mu nka wajya gukosha inka z'umuntu akakurushya kandi ashaka umukobwa wawe gahirwa ntabwo yakubije ndagushima gahirwa kutarushya keyari uriya ukanshwaza nenda guhendera gahirwa baye uvugana ugira amagambo ubwira yo keyari imana ibahereze umugisha niba ari kudushyingirana neza ishimwe ubutandukiro n'imana uko niyishoboye ntabwo twashobora twese imana itakunze none imana ishimwe yatuzanye neza igasanga mumeze natwe tukabasanga mumeze neza nubwo twakererewe ariko yakunze itujya imbere dushyize kwa keyari neza ni ugushima ndagushima keyari utandushya tukavugana tugahamya icyo tuvuganye tukagishyikiriza none tukaba dushyitse muri uyu mwanya none ndabashimye ndashima umuryango wa keyari uko wanyakiriye n'ubu ukaba watwakiriye neza imana ibahe umugisha
wibare no kumpa inka wibare no kumpa ibintu byinshi iyo nta gusabye nabishimye nongera nkashima abantu bo twagendanye mwibare mwibare mwacuti zanjye mwibare mwibare nabashimye cyane ndagushimye muzeyi Tanansi agasimu ko wantereye ukaba ari wowe wibanje mu mutima wibare kunterera isimu kandi wenda kumperekeza Imana iguhe umugisha nabashimye bagenzi banjye abantu bose bo twagendanye mwese ndabashimye cyari nagusabaga uko wagumye ugirira neza n'ubu kungirire impi umwana mutware nonaha ndabigusabye ejo nzakora ubukwe bwa kane ndabigusabye ngo ugende nonaha n'umwana ubinkorere muzungu upfa iwanjura abantu ejo bundi nababwiye ko na kwahari ba marume ndabakunda famire ya ba marume none uyu munsi mutwongeye undi mugeni nimwibare mukenzanye hano kwanjura abantu mwari mwatweretse umuryango kubera ko abavukana nabo nagira ngo abana bagahirwa bonyine batari mu nda zibaze hano abagahirwa namwe murebe baramubana abagahirwa nakara uyu akurikira uyu uyu afite nyina nibo baramubana nanjye mbarimo n'uyu abarimo ubwo rero nongeye gushima abantu baduherekeje mwakoze cyane mwashyizemo imodoka zanyu mushyiramo imirimo yanyu murayiciye umunsi mukora umurimo w'agahirwa muradufasha natwe niko tuzabafasha abo tutarafasha abo twafashije muratwituye hanyuma tugiye guhagurutsa inshuti zacu zaduherekeje inshuti zonyine inshuti zacu zaduherekeje zihaguruke abo ni inshuti zacu baduherekeje ahagurike barumuna banjye famili y'agahirwa yose ihaguruke umurundu umwe famili ivukana n'agahirwa yaba murumuna we yaba mukuru we muhaguruke n'abakobwa bagenderamo n'abagore bacu ariko n'abamasenge bahagurukiye mungira ngo nibo bantu baduherekeje nibo bo ngo abimana bampera umugisha twendaga ngo iriya modoka dutwareho inka zacu twendaga ngo murakoze turahendeye wibare mworozi wibare gahirwa mwibare mwese n'abene wacu bari aho ngaho bose ndabashimiye muri abacu n'aba ni abanyu ibyo ni ibyo nta bindi twajya kubivugirira cyane hari abantu nendaga gushima abantu batatu karuhanga kabarenga arimo karuhanga kabarenga mwebaze gakombe bashime muri he mwebaze gakombe twahendeye mutayi batashye mutayi aha oke tebuka ariko yemwe bantu bakiri aha batarataha mumera amashyi aba bagabo mutayi aho mumuhamagariye ni mu gitondo ufite abashyitsi azira mumuha amashyi mumera amashyi mwene wacu uyu mwibaze gakondo
uyu twarabanye n'ubu ngubu arahereye kuri ubu bukwe nibane nibane rabashinzwe bareka abantu batahe hasigaye iki yemwe yahirwa amworozi abana bagiye kuzana inka imodoka rwose bari kwisimbura abana kabazana inka uzirobanuremo gushyira kuri Loriane icyo gishyira ari ikintu mamata hanyuma abakobwa bagende bahindure imyenda Banyore kemwa naibura Batese ba mutizo kamejika Isizi chomugayo yomu chunguzi Abachule mshangu yomu shunde Oru mkuru Kani osasira kando mwesu kwa Shau yore gambo kati chinjia Yari liyama kalsa liyo wa paulo Yowende wa poro katika mbade Oriso woku waze shure ya kashatu Yese kamsa yawe ewe shiro Kanime momichi kando mwesibuwa Suma yesu okumanya Ushirura ukanjuka Ujima gwanye kukashinira Nama ino gaje kukashaka Nima msini gwanje nichumbeko Suma yesu okumanya Ushirura ukanjuka Ujima gwanje kukashinira Nama ino gaje kukashaka Nima msini gwanje nichumbeko Namayoganje, kakashaka, niwe musingi kwa njiri chumbeko